Manzi Thierry kapiteni wa Rayon Sports harabura iminsi mikeya kugira ngo mukine umukino mugomba gukina n'ikipe ya Kirehe umukino uri decisive mushobora gutwara igikombe mwiteguye gute wowe n'abagenzi bawe ngira ngo koko nkuko habura iminsi mikeya ngo tugere ku mukino wa Kirehe turiteguye ni nabyo bana twaje gukora hano myitozo twaje kwitegura umukino so icyo navuga rero umukino no kufata nk'indi yose uwo tukanarenza kuko ni umukino tuzi ko hari icyo uzaduha mbere yo kwinjiramo so ndibaza ko rero ari umukino tugomba gutegura neza kandi kugira tuzawugeremo tumeze neza mugiye gukina uyu mukino mufite amahirwe cyangwa se chance zo kuba mwakwegukana igikombe cya shampiyona hariya ubushobozi burahari ubushobozi burahari ngira ngo tumaje gukina imikino myinshi tuyibonamo insinzi kandi ndibaza ko match ya Kirehe tugomba kwifata nk'izindi zose ndibaza ko rero match ya Kirehe atari ukuvuga ngo no kubera ari Kirehe tuzagenda twumva ko twamaje kuyitsinda oya ni match ikomeye ni match nk'izindi tuzafata ku rwego rwo hejuru kuko niyo match ishobora kuturangiriza shampiyona yacu twishimye so ndibaza ko rero urumva ingufu zizaba zirimo zizaba zitandukanye n'izindi match zose twakinnye ku munsi w'ejo twumvise amakuru yavuga ko harimo umwuka utari mwiza muri ekipe ibibazo by'amafaranga guhembwa imishahara uyu munsi tubabonye hano groupe yose iruzuye niki cyahindutse ngira ngo koko ibyo byaravuzwe ndetse ntekereza ko ibyo ngibyo ari ibyo ku ruhande rw'abayobozi ngira ngo abakinnyi babona ku kibuga ndibaza ko baba baje mu kazi ibyo byaravuzwe birarangira ngira ngo kugeza aka kanya turi kureba indi shusho muri Rayon Sports abakinnyi bose barahari kandi nkibaza ko icyo baje gukora baje guharanira insinzi yo kuri match dufite imbere so ndibaza ko rero byarabaye ibyo biba byashize iby'umunsi washize ntabwo tubitekerezaho ahubwo tuza turi kwibaza se tujye gukora iki tujye gutegura iki so nkibaza ko rero imyiteguro yacu iribuze gutangira uyu munsi kandi igatangira dufite objectif imwe yo gushaka insinzi ibibazo by'amafaranga byakemutse byakemutse tusubiye inyuma gatoya ubwo muheruka Kirehe ni umunsi utari mwiza kuri wowe ku giti cyawe hari ntiwari uri muri forme ntiwari uri mu minsi yawe myiza niki wavuga kuri uyu mukino wowe ku giti cyawe ngira ngo koko ubwo twaherukaga twavuyeyo tunganyije igitego kimwe kuri kimwe nkibaza ko n'amashe twatakaje ariyo yadukuye muri kurse y'igikombe so ndibaza ko rero uretse nanjye ngenyine na bagenzi banjye iyo match barayibuka ntabwo byagenze neza ku ruhande rwanjye ariko ndibaza ko aka kanya ari ako gutekereza ibiri imbere kandi umuntu agakomeza gukora yitegura gukosora amakosa aba yarakoze so ndibaza ko rero match dufite ni match tugomba gutangamo ingufu twese uko byagenda kose yari match mbi ku ruhande rwanjye ariko sinabigarukaho nagaruka kuvuga ko iyo turi gutegura imbere ariyo dukeneye kandi dukeneye ko ifite aho igomba kudukura ikanatugeza ruta harabura iminsi mike ya kugira ngo mukine match ya Kirehe ishobora kubahesha igikombe cya shampiyona ni match mwiteguye gute mwebwe ni match twiteguye neza cyane nk'abakinnyi kuko ni match ifite ikivuze kuri twebwe kuko twanyuze mu nzira nyinshi ariko bisa nkaho bigiye kurangira sasa nago harya inka umurizo kunanire niyo mpamvu rero nk'abakinnyi turi tayari twiteguye neza kabisa ubwo muherukayo match yo mu mwaka ushize w'imikino mwari mufite icyizere cyo gutwara igikombe cya shampiyona ntibyakunda wari umunsi mwiza kuri wowe umunsi utari mwiza kuri groupe watsinze igitego hari ikintu cyihariye wavuga kuri match ya Kirehe ya kintu navuga kiriya kibuga ntabwo ari cyiza cyane kandi numva gukura amanota yarangwa biba bigoye na mukeba yari yatakarije ariko ibintu byose ni mu mutwe ibintu byose ni mu mutwe biterwa n'ukuntu abakinnyi mwiteguye mu mutwe twe turi tayari nk'abakinnyi kandi dufite icyo duharanira turashaka igikombe nk'abakinnyi niyo mpamvu rero iriya match tugomba kwitsinda nimuramutse mutwaye igikombe cya shampiyona muramutse mutsinze iyi match cyaba ari igikombe cya shampiyona cyawe cya mbere muri Rayon Sports hari ibyo twaye muri APR ariko cyaba ari cya mbere muri Rayon Sports ni imbaraga zidasanzwe ugomba gushyiramo ya ni imbaraga zidasanzwe nk'uko nyiza muri Rayon Sports narabivuze navuze yuko ngenje gutwara igikombe no kwigeza ahashoboka kure bya mbere nabigezeho tugeza muri kimwe cya kane ariko urumva shampiyona yari ikenewe nkanjye ku mbaraga naba naratakaje ntabwo naba narazitakarije ubusa ngo tukibure ku munota wa nyuma niyo mpamvu ngomba gukoresha ibishoboka byose kiriya gikombe tukagitwara umaze iminsi nk'imikino nk'ibiri iheruka ntabwo washe kubanza mu kibuga harabura iki noneho gahunda za n'izi
Ya ntago nari nabashe gukina urumva match na nari mfite amakarito yindi ntago naje ngo ite nyina kuko abandi bari bari muri shape nziza bari bamaze gukina kandi banatsinze urumva nayo ngomba gukoresha imbaraga nkagaruka nkagaruka nkuko bikwiye ngongera nkagaruka na mugenzi wanjye uri gukina ntago ari gukina nabi cyambere nuko twe turi gushaka igikombe yakina nakina cyambere nuko twatwara igikombe twebwe nka groupe kuko igikombe ntago ari kuvuga ngo ni ngiye uzaba ugitwaye ngenyine ni groupe n'udakina n'utarakinnye twese ni groupe niyo mpamvu turi gushyigikirana twese ariko rutonde wenda tugana no ku musozo w'ikiganiro gito tugiranye umwaka ushize w'imikino wari urimo abakinnyi bakomeye muri Rayon Sports ba Tchabalala ba Diarra ba Pierrot bandi abo bakinnyi bose bakomeye mwakinanaga ntimwashoboye gutwara igikombe cya shampiyona uyu mwaka birashoboka ko hari amahirwe menshi ko mwagitwara ugereranyije groupe zombi ni Rayon Sports yiyongereye imbaraga ikomeye kurushaho cyangwa ni abakeba wenda bagabanyije imbaraga ni kibona cyahindutse muri uyu mwaka ya ntago navuga ngo Rayon Sports yiyongereye imbaraga kuko ni ra equipe yari equipe nziza ahubwo uriya mwaka twakoze cyane twakoresheje imbaraga nyinshi cyane twakinnye ari amarushanwa ya CAF Champions League ya Confederation Cup zira mbaraga twagiye dutakaza tukavayo nturuhuke neza ugahita ukina shampiyona ugakina Coupe de la Paix nkeka ko zira ngufu arizo twagiye dutakariza ariko ubu ngubu ntago twigiye dusohoka turaruhuka turitegura kandi uko twakinaga umukinnyi yagendaga tuvamo uko twakinaga umukinnyi bakamugura akagenda nanone byagiye bitwica ariko urabona ko ino groupe ntago hagiye havamo abakinnyi benshi abo twatangiranye nibo tugiye kurangizanya benshi havuyemo abakinnyi nka babiri ndakeka cyangwa batatu ariko baranaranforsa bashyiramo abandi ariko ntago navuga ngo ni izindi mbaraga ahubwo ni mu buryo twagumye hamwe nka groupe tureba icyo dushaka kuko urabona kiriya gihe twarakinaga ukabona havuyemo umukinnyi n'undi ujemo ukabona ntago imyumvire ari nk'iyundi wari utari gukina umukeba abo mukunda guhangana cyane APRFC wanakuriyemo uzi neza ntabwo ubona ko harimo nk'intege nkene ku rundi ruhande ya intege zo nkeya ntago nabura kutabivuga kuko zirimo pe nta bagaragaje imbaraga nkeya kuko hari igihe cyageze baturusha amanota ndakeka 13 tuyakuramo yose tugezeho tubarusha amanota ane sinavuga yuko ngo nta mbaraga imbaraga nkeya zo barazigaragaje kuko urusha ekipe mukurikiranya amanota 18 biragoye kuba wayakuramo twakoresheje imbaraga nyinshi cyane kugira ngo tuyakuremo nashimira n'abayobozi bagiye batuba hafi na staff bagiye batuba hafi twakoresheje imbaraga nyinshi cyane tuzayipfura kongera tugipfura na mukobwa wambabaje nka nyiragasazi wafanye igikona akabura umugabo nyiragasazi yaje kubura umugabo kubera igikona birambabaza ayiyo ab'imitima yinangiye barimbukiye mu bikona uretse Kagame na Kabarebe abagabo Imana yishimiraga nyemerera reyo ngendane nawe mu bikona nta kiza kibayo kirewe genda uragatoye wambara nabi ukina nabi ugeze mu kibuga genda kireye wari ikipe nyezene umurengura kwica utatirigira ngo usuzugure siporo none dore uratsinze ku mugaragaro wabaye wariya njyewe ngo ntabavunugira wemera rwose wabaye wariya